cyusa wagiye handi haruguru kwa Israel ukareba ukabazanira fanta. Numva naba ntwitinda nakuye he. Uko nari satwi. Amajoro naraye ndezwa no kuba njyewe nta na rimwe nifuza kubaho umutima uraryana amarira agashoka nta na rimwe nifuza kubaho and I don't know what to do, my baby. And I don't know what to do with my life. My life is never gonna stay like this. My life is never gonna be like this. Ubuzima buzahinduka, I believe so. My life is never gonna stay like this. My life is never gonna be like this. Ubuzima buzahinduka, I believe so. Yes. Kumbi wewe unabisi kwa utwite. Najua aho kugira njewe mbali nawe munzu utwite ubyare kinyendano munzu yanjye. Na kwicira waka. Papa! Yala! Liza, ubaiki. Habaiki, Liza. Niambie, ukisikia kibazo? C'est quoi? Mbwira, ubaiki mbwira. Ukisikia kibazo? Aruka uri murasikiki. Reka mubaze. Ubu se nkawe utumbutse mu buruzo ukamujye. Uri ukanswa niki? Uri nyamaswa. Umwana yataka ari mu burire aya masa. Ukaje mukasinzira nturarebe ikibazo cyo afite. Ariko nje ndibaza uru rugo niba barushyinguyemo abasazi. Niba ukibanza gishije aho abasazi babashyinguye kera ntabyo ndasobanukira. Ariko si umusazi umwe cyangwa babiri. We. Ngira ugize iki kibazo? Cyakora uri umukobwa wawe mwavamo abakinnyi ba filime beza. Babimenya abakinisha amafilime babangaje. Nasikia mbafu kweli. Ok. Ça va? Non, tell me. Ugize iki kibazo mbwira. C'est pas grave, papa. Qu'est-ce qu'il y a? Hawaïki. Papa. Hein? Non, c'est maman. Maman? Ni mambo sakuje. Non, ça va.
ubusanzwe iyo umuntu apfushe umubyeyi ni ibintu bibaho urashobora kumurota urashobora kumutekereza mais c'est pas grave sawa ni ibintu biba ni c'est comme ni signe yo kumukumbura ariko ça va que respire en paix mudamu wanjye mama wawe ari mu mahoro yagiye mu ijuru sawa sawa nta kindi kibazo ufite ntacyo sawa babi sawa papa. Mwiriwe aba hano mwiriwe bidesha Ni byiza. yitwa Cyusa rero ndi umushuti na Liza turikane yaba arimo ukora mushahagaze Witwa Cyusa? None se wowe kutagiye kwiga kandi Liza akaba yagiye kwiga? uruvugishwa ino yagiye Ahubwo wowe kutagiye kwiga ukaba uje kureba Liza hano bite? oya just ni ibintu byoroshye nuko nari mvuyeyo mvuga ati wenda reka ndebe iki n'iki nari maze igihe namubona akonyere nta kibazo ubwo naza kuza nimubwiye ko namushaka sibyo se Nimbyibuka ndabimubwira. oya sha simbona ufite ubwenge busa nk'uko ukora uzi kwihangana ubyibuke sibyo uzi kumfasha kabisa naza mubwire ko Cyusa bigana yamushatse akamura sibyo kandi uragukoze Umva sigiye kugenda gutyo gusa se. Rokada kanyabwenge kabisa ndebe arutwamye tumanga ariko gusa nyine service par service byo uze kubyibuka Gende nyine tugenda no guhereza. Ana uzi ko byo akanyabwenge hano hose ariko Cyusa vipi mani se kutaje no ku ishuri byagenze gute mani ufite ikihe kibazo nani izaje ku ishuri nawe nabonye mwana kandi yaba yaje ku ishuri nta kuntu ari kuba namubonye ikindi kandi n'abanyeshuri basigaye inyuma ntawe uriyo ntawe nigeze mbona meze bite why me like bini bikibiri kumbaho koko kumana mbona warakaye mbona ugiye kure wajya ugiye kwiyahura none se wagiye wabura mubura mani nagiye iwabo ariko umuntu nsanga agapeti ngo ni gasaza ke nkabaza byose zikambwira byinshi nyine wenda navuga ati reka mutegereze ko akora nakererewe ndavuga ataraza kunca ariko nk'ubu maze nk'amasaha arenga ngaho ariko n'ubusaraza rero ukuntu wakwamiye imihanda wagira ngo uvuye ku ishuri nayo n'ibikapu mani cyakoze cyo bro Liza ashobora kuba afite ikibazo mani tutaramenya neza kandi dukwiriye kuba twafatirana mu maguru mashya ahubwo se uno se ako gapeti kakubwiye yuko Liza avuye mu rugo basi nukwenda uri kumva ndi kuvuga ngo petit frère ukagira ngo ni iki gasaza ke gafite amagambo kameze nk'agasaza kukuri karavuga nta kintu na kimwe nari kukavugisha karavuga nta kantu utamenya nyine ukuntu kameze tu karaba mwana ibyawe ndumva ari amayobera nk'amwe yo muri akira kandi igiye kurya ndashonje mwana waba kwamira inzira nyine se wagira ute cyuzi ni ukurya
wowe urashaka iki hano? Njyewe ndashaka iki hano? Ahubwo uri muri kuri iki hano muri ino shyamba? Wowe urumva ushaka kongera kumfata ku ngufu? Ese ubundi hari icyo bigutwaye? Tuvugishije ukuri. Ntunkoreho. Mbaye nka data. Reka nkubwire. Reka nta kimwe bitwaye. Gusa ubu ngubu uramutse uje ukansura cyusa adahari, ubundi hari ikibazo na kimwe biteje koko? Inyamaswa gusa. Oh, Liza, come on. Gakwa, nureba uburyo wanyangirije ubuzima, Imana yo mu ijuru izabikwitura. Mugome gusa. Ariko niba utankunda, ntushobora gukundana muri umuna wawe. Gakwa, umunsi cyose yabimenye, muzahita mutangira guhigana, kandi bizahita biba inzigo hagati yanyu. Weho nawe muzahigana kandi bizahita biba inzigo. Umva nkubwira. Ntacyo mbwira. Jyewe na murumuna wanjye turi abavandimwe, that is first. Second, ni ari cyusa ni jyewe, ari jyewe ni cyusa, ni umuvandimwe wanjye. Nta nzigo n'imwe ishobora kuza hagati yanjye na murumuna wanjye. Umuntu utinyuka agafata sheri wa murumuna we ku ngufu, icyo kintu uracyumva? Jesus. Umwana ashaka kwiyahura noneho. Ese mekuru kwishekeje? Njyewe se Wowe uri kunse kurabona ari ikibazo mfite wewe. Arundi suwetse ndi kubaza. gusa nsigaye ndya uduceri kubera wowe. Yaba hazaga n'abandi ahubwo. Me. Usigaye urya uduceri kubera njyewe. Ushatse kuvuga iki? Mukanya haje umunyeshuri mwigana ariko yarakubuze. Ubanza uzi kwihisha ku ishuri. Eme, uwo munyeshuri ni nde? Nyanga mbukubwire nanjye urabanza ungurire niko nawe yanguriye.
ako semi umva nkubwirisha wagiye uba umwana mwiza weho nyine mbwira izina rye uri kumva ejo ninjya guhaha nzagavura amafaranga azasaguka do nzakugurira akantu k'akabombo kandi kaho gafite agafirimbi sibyo kagati sha wambara ukambwira izina rye ndakwinginze ubanza ungurire nk'uko sheri wawe nawe yanguriye ngo sheri wanjye wowe iki aha hari umukwe se muravuze ngo umukwe ibintu numvaga by'umukwe ahangana ibiki ngo dufite umukwe amajoro naraye ndezwa no kuba njyewe nta na rimwe nifuza kubaho umutima uraryana amarira agashoka nta na rimwe nifuza kubaho and I don't know what to do, my baby. And I don't know what to do with my life. My life is never gonna stay like this. My life is never gonna be